Mwaramutse. Nyuma y'uko umwami w'itabagwe twita umwami Pundati ahamagaye intumwa ze arazibwira ati ngaho mwende turekure ibibombe dukubita abo ngabo kuko barimo baratumenyera cyane. Yewe Pundati nuko intumwa zikazi zose ziramanuka n'izari ziri mu murwa, nuko zose zegeranya ibibombe kugira ngo zisuke kuri ba bandi iminwa yari yabariye. Yagize gutya agiye gutya akubita hiti hasi ayita suwejo, harimo korasi igira iti ngo mama ndori sinigeze nikoza nibari ngo nkunde nkorera ayo madorari umutipe wo mu cyaro ari sofani. Nuko baradagadwa, arongera agiye gutya ati reka ngaruke nayo inyogo yanjye ngira nti ntago muzi ibyabaye, habaye ibitangaza muri iyo myaka. Ab'ikazi bose babibyumvishe batangira kwicwa n'amashyari, iminwa irabica. Nuko arongera abatamo, amaze kubatamo babonye ko ibyo bidahagije, umwami w'itabagwe ariko ariwe twita Pundati, umwite Yago, Topushata n'ayandi mazina menshi. Nuko arongera abatamo umuzingo, yoherereje intumwa awita ibyo birabareba, amashyari yakomeza kubica. Uwo mwami ni umwami w'itabagwe, Itabagoniyusi akaba yitwa umwami Pundati. Akomeza kohereza ubutumwa bwinshi abwira intumwa ze ati nimuhumure, turaje tubatake tubateme ibibombe. Arekura rokete. Ubaho bigeze umwami w'itabagwe birasa nkaho yabaye Uburusiya ndetse n'abo banyaminwa ugasanga Ukraine ya kabiri. Nuko intumwa twese aho twari turi mu murwa turamanuka kugira ngo turwanirire umwami wacu, turekura ibibombe tubatamo. Urugamba tuba turarutsinze, rusigara ku minwa gusa. Reka dushimire umwami w'itabagwe ariwe twita Pundati.